Reka twinjire muri Kikaz Music yobawe kandi n'umugabo urebera inyungu zayo yitwa Uhuje Imfura Claude. Uhuje Imfura Claude hangaha mwaganiriye ngingo yatuganirije kiradari zacu zamufasha ageze he. Yes, Uhuje Imfura yarakibereye mu kazi cyo birumvikana. Dore ko arabakirimo kwandika itangazo turi buze kugaruka mu kanya gacuka cyane karimbe nyuma yo kumwumva. Uyu nguyu yarimo namubaje kubijyanye na umusaruro cyangwa se isomo bigiye muri campaign ibitaramo bakoze barabahanzi bataramiye ahantu hatandukanye hirya no mu gihugu kuri site 18 banyuzeho zose ese byabasigiriye somo n'iki bize bakuyemo iki aza kubikubwira aho ngaho bimwe mu byagarutse yavuze ku bwa mbere bwiza nyuze kuri Iria stage umvuka yize byinshi abantu barenga 200 rungu wasigaranye umukoro ukomeye cyane no kumenya te indirimbo nzabaheza n'izimeze gute zizabasha kubahaza abantu barenga 200 nabonye hirya no hino mu gihugu bo nzabahereza iki kindi kintu yugiye yavuze cyabanyuze n'uburyo bwiza yabonye ko afite abakunzi benshi atarazi bimwe bintu bagomba kugarutseho mu minota mike mugiye kumwumva kuri 97.7 is of course ISIBO FM. Yitwa Uhuje Imfura Claude kuri mikro za 98 n'ibice 7 ISIBO FM by'umwihariko mu kiganiro ISIBO Radar. ISIBO Radio 98.7. Ni nka cyo kintu en general twishimiye kuba muri biriya bintu kuko byadutumye dutanga natwe icyo twifuzaga gushyigikira umukandida wacu. Nyine yari amazing urumva twajyanye na president tuva hose yagiye twahuye n'abantu benshi tutashobora guhura nabo ku yindi gahunda iyo ari yo yose urumva nyine biguha amahirwe yo kwishima wahuye n'abantu benshi watanze icyo wari ufite ku mutima wawe gushyigikira umukandida so by experience nyine bituma kubera ukuntu byari biteguye neza bituma nawe wa bigutera imbaraga nawe ikintu ukoze kugitegura neza byari ibintu biteguye neza binoruganize ku buryo nyine bisomo rivuga ngo nawe nutegura uzategura akantu. Ibyo ngibyo biravuga ngo uri kumva ISIBO 98 n'ibice 7 yitwa Uhuje Imfura Claude avuga ibyo bigiye muri campaign n'abahanzi bamazemo iminsi abahanzi bose barakubwira ngo ni byiza ngo byari byiza ngo urabona ngo twigiyemo byinshi ariko se bazashyira mu bikorwa ryari urumva ikintu gisigaye nyine igitaramo bazakora bo ubwabo abwiza yagikeneye igitaramo kiwe nyine n'umukobwa uhagaze neza muri iyi minsi ese yaba ikintu babonye nyine ibintu ugomba kubitegura neza bikajyana urakoze bariyeri wezi baricaye bariga bagomba gukora igitaramo tukabibona niyo koko baranyuze ahantu nka hariya ese bazaterama bingana bigute nyuma yo kunyura imbere ya stage ingana kure ese azitwara gute indirimbo izakwicaza imeze gute kwanza icya mbere ni uko nawe yemera icyaha akavuga ati ni ubwa mbere twagize amahirwe ni ubwa mbere bwiza yaragize performance imbere y'abantu bangana kuriya nini by'umwihariko n'imbere y'umukuru w'igihugu byanze bikunze tugomba kubibyaza umusaruro niba barateguye ibintu byiza natwe tugomba gukora ibyiza kurushaho ako ni akantu keza cyane nizere ko batazasubira inyuma cyangwa se natwe ngo badusubize inyuma